story rimobile oh my god le story genda kabisa igenda umuntu nokuteka akagenda mu muhanda kurisha abantu bagura yewe we data we my god ahantu hararenze iyi niyo business rero iyo niyo business mureke twebwe tuvuge ngo dukora ama business ni ukwikina biteye ubwoba ahantu hateye ubwoba pe ubwoba ni ukuri ibihugu bya Afurika banza bifite ukuntu bikora rwose nabyisuku nabyiki kareka ntuzane iby'isuku no gucuruza mu muhanda dore imihagati kudukoko ha yewewe dore amafaranga yesu mana we